Sheri hano urabonetse Sheri ayishimiye wow mavugo wemera wallahi nzakujyana n'andi yarenze ahangaha umusore nakutembereza nzagutembereza isi yose nibura nzakujyanayo ahantu nazakujyana ukunda gukunda nta mukobwa ndabona mwiza nkawe kuri kibasumba rwose urakeye nuko ari kumva ko bavuga gutya tuje rwose twazanye Sheri urifuza ko baguha iki ufite veroje umva njyewe nzanire ka Heineken gakonje ubu ndaramurota mukarinda gutya wowe umeze ute ngo twabona numva nishimye wumva wishimye ariko ntabwo uranyereka urukundo ko wankunze nkubwire amafaranga ndayafite amutemeza icyo ushaka cyose nzacyo nta komande bakorera. Sheri baguha chicken fish and chips ubu koko ngiye kuzapfakara mfite umugabo sinyimubona abana baramumbaza buri munsi nanjye ubwanjye ndumva ngiye kuzapfa nabi mama suyu yaba ari we wongeye kongerera agatima yaba yarahinduye nimero se iya iyi nimero ntayo nzi nayo nitaba buranishe nayo nitaba kana niryamye rero ndumva ibitotsi binisha n'umunaniro ntabwo ninabigenza nzarwemera none se urabona imyaka mfite kuva n'umwana kubonye zangaha nta wundi muntu ndabona nkawe numva mbona mutima wanjye mu mwana mbese wallahi mfata agacetse mu wa mbere uri uwa mbere pe ariko Sheri ntabwo nabitekerezaga kuzampamagara nabonaga nyine ari ibintu bya burage bisanzwe nyine nta nubwo nabihaga agaciro si tuka twaduhuye urugenda nanjye ugenda umutima uteye niko mba mutekereza mwiza pe mu buzima bwanjye nta kintu ntazagukorera ikintu cyose gishoboka wumva wifuza yego nta wundi imana ariko ibyo bizagerageza pe hari ikintu ntakubajije nanjye naragukunze kamera ise kandi ni nayo mpamvu nemeye kuza yes mbwira nta kibazo uri mariye uri célibataire wabaye mbwire Sheri by'umugore rwose mba mubwiza ukuri nta mugore ukuruta kandi nawe naramufite urabona ko n'idini ryacu ryemera ko tunga abagore benshi ariko ndumva nta mugore ukuruta bose urabaruta niwe nahisemo ntawe mfite rwose ariko niyo namugira rwose ntabwo yakuruta pe niwe nahitiyemo niwe mugore wanjye niwe mugore number 1 mwese ikibasumba Sheri amusumba
wapi ugakuramo bino biririmbo twirebere kuri filime. Shaka Nicole. Ko baza na urimo. Eskwela maigonda kuja ngo twigane. Bakwitana. Wanyita Shafi. Shafi. Sawa bino rekana. Naguri kumva ko bari gukomanga. Ajya gufungura se waragereye urugi. Are wajya gufungura. Wapi ni umukobwa. Kora ni. Kari. Ite byanze. Makuru. Beba kwitanye. Ke? Keri. None se Keri. Kora rahari. Arahagiye muri douche. Umugeze ko mushaka. Kugira ni kora azahita umushyitsi. Nicole. Yes. Hari umuntu ugushaka. Umuntu nshaka? Umuntu bwoko ki? W'igikara, umuhungu w'igikara. None se ko twakubwiye amazina yacu wowe? Nitwaye. Ngiye banyita Shafi. Nigana mushiki wawe Nicole. Echari hari. Shafi. Avuga byagenze bite? Avuga no kwa ndi kuvuza twari. Cyangwa atinye bano bantu. Aha. Aho se ture. Nta nubwo mwaramushitika imcyo kunywa kubera iki? Abayicara mari. Keri yase niwe nshinganwa hano we nagwa bikora nagura umuntu. Ibyo ni by'abakobwa. Sawa, Shafi nyibwirira ranta baguye iki? Hari juice, hari fanta, hari amazi, hari amata. It depends on you. Icyo utamo nicyo tuguha. I choose water. Water? Yeah. Choose water? Yeah. Okay. Janza ni mututsa amazi yo kunywa. Ese amakuru yawe bimeze bite? Ni meza. Usibye ko nashaka kwiga. Ushaka iki? Kwiga ibyo byari binzanye nyine just hano harimo ibitabo. Manza ngo amazi yo kunywa umbwire ibikugenza nyuma. Ese ubu amazi natwe tubaye tugiye hanze. Mugenda simujya kure cyangwa yanduza mu madasanga musohoka. Mbwira harya ngo uragenzwa n'iki? Sora mwize muto twigana. Twige. Ntabwo byibuka se ko ushaka musobanurira. Reka mbe ntunganya hanze abari twigira. Sawa nyatsigo. Haya tugiye kwiga iki? Ibiki? Mathématique. Nana yanjye. Muri weekend? Aha. Impapuro za duplicata. Sibyo? Ubwo ari we wabona nta big ufite. Ese kucyumva ko nta big mfite singi. Ubwo nta mupira ubwo wabona harimo baro écouteur izana hano gira vuba.
ariko ubundi ushize ibyo bintu hasi mbanze mubwira. Urumva Shafi, nubwo twigana ntabwo ngiye gufata nk'umunyeshuri twigana gusa. What? Icyo utumva ni iki? Utafata nk'abandi kandi nyafata nk'abandi basanzwe. Ompet kuva natangira kukubona winjira muri ya shuri. Ntabwo ndyama sinzira bunsubije ngo nkwigishe ibangiro nyiga ko byananiye. Kandi ubu wa mbere. Nubishaka nzagukomeza mbu wa mbere. Imana umvise neza. Ushobora kumfata nk'aho ndi umupfumu usa n'igituma ubu wa mbere. Okay, kangubwira ibintu bibe mu nzira. I love you. Vous dites? Je t'aime. Okay. Nkuko ubimbwiye ariko nanjye ntabwo nkwanga. Kumbera copine ntabwo mbyanze. Aho gusa ntabwo mbiteganya. Gusa nibinaba Allah azabimfashemo. What you mean to say Allah azabidufashemo? Kwenye kubwanjye ntacyo nakwishoboza. Hari kumwe n'Imana. Yeah, I know ko Imana nikora byose ariko n'abariya bagahazi bajyaga bantwanya we Papa reka nkubwire umva njya kubwira kugeza byari nkwiyanitse kugendana na biriya bintu ngo ni abayisilamu na nuko ndekera umwana umva reka nkubwire nawe reko nimba ari wowe usuzuguza uno mwana ntabwo ari njye ari wowe n'umukobwa wawe muri kimwe mbabarira genda wicarane nawe kwanza ko numva ushaka kubigira birebire ubugize ibyago ugashyingira umusilamu. yewe nshingira umuyisilamu Kubera iki? nkatunga umukwe w'umuyisilamu mu rugo rwanjye ye Papa Nicole. Abayisilamu bo ntago ari abagabo. Abagabo none reka nkubwire imba warashimye gushingira umukobwa wanjye abayisilamu muzajyane. Je sinshobora gushingira umuyisilamu. Genda umugaturika wujuje ibyangombwa ubuse twanazajya njyaho tukavuga n'ishapure. Urabizi nanjye ndi umugaturika ariko wibuza umwana uburenganzira bwe. Ashobora kuba atanamukunda ari uko baje kwigana gusa. None ndabizi abagore ntimugira idini. Ubwo mugiye kumvira reka nanabise nigendera kuko jewe nta muyisilamu nshaka mu rugo rwanjye. Undi mwana njye papa ariko biriya bintu bakora ntabwo ari ariko ntungereke ko hari ikibazo tazagira ngo turi abantu. Nase naba nsebeje imbere y'abandi bantu twigana. Ugende wikarume. Ntabwo munaka
just wanna hold you. I just wanna hold you. Oh yeah, I'm in too deep. Have I lost my mind? Well, I don't care. ushobora kumarira za flex wanyu. I can be your hero, baby. I can kiss away. Turmayo. Turmayo. Karame boss. Karibu boss. Hagusha ubusinzi. Ubusinzi kweli. Boss no kuri narimenyereye kutana imodokari no kuri ntabwo nari nasinzi. Imodoka yagize akabazo yapfumutse ipine. Abagizi bana bazahangira ku muhanda uranga ushinzwe kundinda wowe. Nari ndi kumva nuko narimenyereye kuzana imodokari rwose. Nzongera gusinzira mu kazi. Ntabwo nzongera rwose. Wewe wako. Murakoze kandi. Kazi reza kandi ukatizana mu ijoro ryiza boss. Sawa sawa. Merci. Naje. Nagendera amakuru waragoye rwose. Shafi. Hello. Musa. Nani ndakanya. Sinzire n'umukanya. Shafi. Turamutinga ngo waraje. Nore. Rugusha ubu sinzira amasakuru urundi nge ntere ku muryango umuzama sinziri. Neze ko iminota mu mazanga muri ko kikwe. Ndiye mumeze hanze kweli. Jamara ufite agasuzuguro. Umuntu nyoka ari he? Yaryamye nawe yaryamye kisa nge ntararyama kubera iki? Mbiza kugira ndimo niganye sinzira. Mva mu nzira kafashije kusanga. Asore. Kumeza hanze nge baruki. Womaze kuzana umutwe manini kandi cyo ufite agasuzuguro. Umaze kuzana umutwe manini. Wawe wachunga sana wewe. Karibu sisi. Karibu yawe. Karibu mugabo mwiza. Karibu sisi. Manene mu madose. Ihangane. Kana uwo wakabishije. Waryamye kare uzi sani z'abantu baryamira. Use nisanga. Wajimba nene nkumanga. Mwisamba naye uguza amadose mba niwe ntunganye. Y'abahambikira rugendo babaje gusura ubucuruzi n'intango bigira mu mujyi wa Kigali. Kwanza wowe utananira. Bongo. Wanza wowe utananiwe simbizi ngiye ukuntu ngera ahangaha hameze sinzi ko nageza aya masaha nkiri ku musozi zana nisengera ariko si utebye urusha kayita none burije reka ntabyo kwira abantu kuramo n'isaha ukaryama nawe bakagatiza amasaha iki kurega ko dushaje aho ugende ibyo birahagije n'ibyo bijyana suraza ibyo ntabwo ushaka kuremya imyenda yose andyamye basuye yari inyuma nyine mukunyegere turakunda kunkora ko ndananiwe cyane kabisa reka ndabizi n'ubundi usigaye wari bonye hanze ntabwo ushaka cyangwa musohore hanze ariko ubundi bafasha filime gusa uyu mugore ashaka iki kudaciye ku meza uwo wariye he gusa niwe mugore uteka wenyine akamana yawe gusa ushaka iki kwe ariko bafasha filime wagiye umbabara ko ntarakwe uguma kunyinisha ndagusora ujye kurara hanze dore ko utajya wumva
wagira ndabizi ngomeza kuvuga turashwana igira hirya umuntu ankoza n'umubiri wawe nkabona ni uza kunesha umutwe reka niryamire n'ubundi ndabizi byamanye ndaguye ko ndashaka kunsakuriza musore we ukwiye kuntabara ko ngiye nakundanaga n'umugabo wa Papa Shafi ni nk'umuyimana umugore ni impamo igihe gishize n'ikinini urashaka iki wajya umbabara ariko nanjye ukanyira umva mubwire ngendana niwe bana ariko Papa Shafi ariko si mpamagara abazamu bakumvitira bagusore subuhandara urashaka iki abazamu se tujya gushaka ndahamagara polisi noneho niba ari gushaka polisi ni impamo mbabarije nibyo ukire n'igize nsubira naraye Papa Shafi ugupfumba dushaka please mbabarije nta kintu ariko pfumbata gusa ntacyo reka ngo pfumbata byibura wenda ntumvugisha amagambo dore reka akaboko usura akajya nayo mwana yanjye ibi ni igikoko urabona ko byagenze neza kandi ni byiza kuba mwaje mu birori by'umwana mugenzi wanyu hari nyiri ibirori shaka kwaza kugira ngo nawe mubane mukomeze mubane muri uyu munsi mukuru sibyo yemwe Nicole kanze muzane yari kumuzane Muze nawe twishimye kabisa. Mwishimye cyane kabisa. Byiza nanjye nabashimye. Hano bato bishimye ni bawe kabisa gishimo byaba. Nayibonye nubwo. Happy birthday to twishimye bihagije ariko hari action igezweho y'ingenzi kameme turifuza ko Nicole yaza akadukatira uyu munsi muri hano gato ndabona yanditseho happy birthday Nicole wow Ninde mutwenge Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I want the world to know I'm happy as can be. Happy birthday to you.
jolly good fellow. Oh, he's a jolly good fellow. Oh, he's a jolly good fellow. Joyeux anniversaire, c'est bon? No gift. ndayifite ariko nimwe ariko And so for he's a jolly good fellow. For he's a jolly good fellow. For he's a jolly good fellow. And so nakubona ibirori byari kurangira nishimye n'ubu ibyo ntabwo biratuma utishimye genda babaye ku munsi mukuru w'abana munsi ya ariko uzi ukuntu iyi gato yari iryoshye nibyo mbese nawe wambwiraga he's a jolly good fellow. He's 21 today. Congratulations and celebrations. When I tell everyone. ndabashimiye cyane kubera ukuntu mwitanze mukagera muri urugo kubera ikirori cy'umwana ubwo ni ukuvuga ngo wakenera kuguma kuba hano tukaganira nk'umuturanyi cyangwa se ariko abandi rwose mwataha ejo mukazagaruka tukagumya tukaganira kuko nanjye nabasuraga mu rugo iwanyu ariko rwose ikirori ndumva gihumuje uwashobora gutaha yataha n'uwagumya kuganira kandi nta kibazo imana ibaho umugisha mwongere mwihe amashyi murabaye byiza kubona ari mwebwe musigaye ariko noneho tuve hano muze iwanjye hano muri salo mbabwire icyo nabashakiraga sawa ntabwo nari kubabwira hariya hanze ko ni ibanga rikomeye iryo banga ni uko mfite agahinda mu mutima wanjye bitewe n'urya muhungu wabonye winjira urya nakwerekaga ni ikibazo kuko akinjira nahisemo kukwereka kandi nawe wabonye ko uhita ukubitwa n'inkuba njye numvaga uyu munsi utagomba kurakara uyu munsi se ko ari uw'ibyishimo n'uwo kurakara nanjye nari naramutse nishimye ariko uriya musore arinjiye mbura amahoro niwe uyibujije ariko uyu mwihorera se kakubwire reka njye nihagurukire usigarane n'abahungu babwira ayo mabanga yanyu umunsi njye n'uwo kwishima mbarata nkubwire gatera wowe mbona urashize amanga rwose nawe urabizi cyane uriya musore ndashaka kubaha misiyo kujya ntabwo ashobora kumbuza amahoro ngo mbure amahoro bariya ni bamwe n'aba budari na bariya ba musa urumva bariya bigeze no kuntesha umutwe banca mu mujyi njya gutura mu nkengero z'umujyi kandi aribo babiteye kabisa niyo mpamvu rero ntashobora kwemera umuyisilamu ko anzira mu rugo cyangwa se ngo ashakire umukobwa none babarira none ndashaka kubaha misiyo ya kigabo nkabaha icyo mwifuza ariko uriya musore tukamwica muze nawe urabizi umunyarwanda akunze guca umugani ngo iyo umuturanyi yatewe nawe uba watewe no kuvuga ngo buriya ni nkaho watewe buriya natewe arebye kuvuza induru nanjye rero ikintu mwemereye ni ikintu kimwe umuturanyi mwiza nzabigufashamo tumwice ikizashoboka tuzamukorera icyo ngicyo urahasha kandi gateranye niyo mpamvu wowe rwose n'uriya musore afite ijambo uyu nguyu se ariko se uzi ikibazo ni kimwe kimeze uku nguku baramutse badufashe twabigenza gute badufata ariko badufata kandi niyo badufata urumva njyewe nzabyishingira ose ndasaba kubyara Shafi njoo Shafi Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mami. Mami. Gukora cyane iki?
Kumva mami. Ndarwaye. Buryo bw'ejo natahaga nkorora cyane. Nanze kubakura umutima. Ariko ndarwaye. Nagiye kwa muganga. Bamfata indwara zose buri ndwara n'imwe bansaba gutanga n'amaraso. Ese basanze urwaye iki? Wihangane. Ibyo ngiye kukubwira ntabwo biri bugushimishe. Shafi. Uzamenyera abantu. Birenze uko nabamenyaga se mami. Natanze amaraso kwa muganga banzanira igisubizo cyo ko nanduye sida. Ndakumva mwana we. Ibintu byinshi mfite byo kuvuga. Aheza hisi. Nagira ngo ubwire ngo ku mutima wanjye bitewe n'amagambo mbwiye. Mwana we ntiwihebe. Nzarinda mpfa ntishimye. Uyu mwana we ntubona uko bambwiye ngo mfite virusi ya sida. Kandi ikindi kinshimishije ni uko mbwije ukuri. Gusa Allah azagufashe. Be mwana wari uzi ko nshobora gufata imiti hakiri kare nkagumya nkabarira nkabasindagiza. Gusa nifuza ko bazagira inzira igororotse. Ubundi kwandura sida siko gupfa. Kereka iyo utafashe imiti mu gihe nyacyo byanga bikunda urapfa. Ariko njyewe nzi ko Imana yanjye Allah izamfasha kandi kamba hafi. Shafi mwana wanjye uranyumva? Ndakumva ariko kure. Wikwiheba. Mfite umurage mwiza ngiye kukuraga ubu nonaha. Murage ki? Ndawufite. Igitabo cy'Imana Quran. Igihe cyose ugiye kubona wihebye ujye ufungura urebe sura wafata. Naam. Ubundi zajye gufasha. Uranyumva? Ndananiwe. Ariko uzamenye bashiki bawe reka nanjye nduhuke. Kambe ndyamyeho ubuzima buracyakomeza. Usiko burangesha musa ntakimufata nk'umukozi yabaye umwana mu rugo. Ako mama urarembye nyamara nubwo bikinisha. Ndarwaye ndarembye ariko rero mureke mbabwire. Shamusa muri kumwe. Ariko boss asigaye ambwira nabi kandi yabwira n'abana bawe umva umutima none ugiye kuva ababwira nabi ko. Abivuga urabizi ceceke. Aso. Nanjye ibyo ngiye kubabwira. Papa wanyu mubona kuriya. Singi mubona. Bese sinzi uko musigaye neza. Ariko mureke mbabwire bana banje. Hari Shemusa. Shemusa ndamwizera. Shemu. Uzamenyera abana. Nigiye nzaba ntakiri uzabamenya. Ibyo mbwiye abandi wabyumvise. Ibyo ndimo mbwira abandi wabyumvise. Nabyumvishe mama. Ibyo nawe birakurera cyane cyane ko ari nawe mukuru. Nta kibazo. Inkoro riraraniranje. Mureke njye kuryama nduhuke. Nta kibazo mama. Ariko rero ndeka fagerageza aboneke. Ndamukura he? Ndamukura he? Ngomba no kujya umuhamagara. Telefone ye ntikibaho. Mama, wibagiwe isakoshi. Mama Shafi nzajya nkusenya. Nuko mwana wa